Bene data, turabaramukije abari muri Afurika, abari mu bigo byo hanze, turabirije kandi dushimira Imana ikomeje kuturinda aho turi hose mu bihugu by'amahanga, ab'iwacu bakomeza akabana nabo nubwo twahuye no mu ibihe bigoye, ariko twizera ko Imana iri kumwe natwe kandi izarinda ubugingo bwacu ikatuheza n'ibyo tuyisaba, kubera ko ijambo ryayo riravuga ngo dusabe tuzohabwa, dukomange tuzakingurirwa. Biriya bitugoye twese tuziranye, dukomeze dusabe Imana izabiduha, kubera ko ari Imana yacu, ari Imana twagiye tubona yagendanye natwe mu bihe byari bikomeye. Umuririmbyi yaravuze ngo yagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, yazigamye impande zacu izikomereza ku rutare. Yagendanye natwe ubwo tuba turi mu bihugu by'amahanga bikomeye, twagiye tubibona. Uyu munsi rero, nubwo hariho byinshi bitugoye, naje kugira ngo twige gushima Imana, kubera ko ibyiza ikora nibyo byinshi kurusha ibigoye kuri twe, kandi nabyo byose tuyuhe, kuko igenda idutunga, ikatugaburira, ikatwishyurira amazu y'Abanyakenya, ikatugirira neza, ikatwigishiriza abana, abana bagakora amakwe, kandi hariho byinshi twari twishingijeho tutakibifite. Imana ikagenda itugirira neza, ntidukoze isoni. Ni ukuri turayishimiye kuko yagendanye natwe. Ikindi kandi, Imana izaduhindurira amateka, dukomeze tuyizere, izatugirira neza. Turasoma hano muri Yesaya 55, igitabo cya Esaya. Esaya murabizi ko yari umuhanuzi, kandi muri ino minsi maze igihe ari cyo nsoma. Ari umuhanuzi uhahanura mu bihe bigoye cyane, mu bihe bitoroshe, mu bihe byari bibagoye, ariko Imana imugirira neza, imugirira icyizere, abasha kuba umukozi w'Imana kandi abyitwaramo neza. Byari bimugoye byose, arangiza urugendo rwiwe neza. Turayishimira ko yabanye nawe, dushimira Imana ko natwe izabana natwe. Haravuga 59 gutangira, haravuga ngo: "Dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo kunanirwe gukora, n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva." Amena. Ni ukuvuga ngo iyo tubwira Imana izitwumva, izitwumva. Twasenga uko dusenze, Umwuka Wera azadusobanurira, kandi igihe kigeze Imana izidusubiza. Imana isubiza mu gihe cyayo, mu gihe yashatse, kandi muri ibyo bihe ikadusaba kwihangana. Ahangaha Esaya yari arimo abwira bene wabo, muzi ko kenshi bari barasubiye inyuma, barahuye n'ibibazo bitandukanye, aha ababwira ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo kunanirwe gukora. Muri biriya byose bitugoye, muri ibi byose bya changamoto dufite, ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukora. Ukuboko k'Uwiteka kuracakora, na n'ubu kurakora. Ngo n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva. Ni ukuvuga ngo muri ibi byose Imana irabishoboye, kandi twizere Imana ko igihe cyayo nikigera izadutabara. Twe gucika intege, dutegereze. Imana yatabaye Abisiraheli ikagendana nabo muri ruriya rugenzi rwose muzi, natwe izadutabara, nta kibuza izadutabara. Icyo yatubuzeho izagikora. Icyo twebwe dusabwa gusa ni ugukiranuka no kuyizera no kuyishima, icyo cyonyine. Ibindi byo ni ibyayo. Tuzatusenga twizeye, dukundanye, turi hamwe, tuvuga rumwe, dukora bimwe, tugirana inama mu miryango, twubaka imiryango, dusangira mu bishoboka byose. Imana iri kumwe natwe, izadutabara. Iryo ni ryo jambo ry'uyu munsi. Yabanye n'Abisiraheli, kandi natwe yagendanye natwe mu bihugu by'amahanga, twarayibonye, dukomeje twishimira. Izina ryayo rihabwe icubahiro. Amena, amena.